kuroherwa cyuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu cyesta rukanye zisi yose ndabasuje mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda aho nyina bageza amakuru menshi bagiye atandukanye bayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi menshi abagenda cicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda twihuse cyane reka tugaruke kuri Mutesi Juri ngira ngo nkuko umaze kuyimenya Mutesi Juri yamaze guhakanira bidasubirwaho General Lieutenant General Muhoozi kayinerugaba akaba ari umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka z'igihugu cya Uganda akaba n'umuhungu wa President Yoweri Kaguta Museveni yamaze kumuhakandira amubwira ko atazitabira ibirori bye by'isabukuru ndetse amwisyuzaho amubwira ko ubutaha azaboneka nyuma y'ibi Mutesi Juri yakoze abanyarwanda benshi biraye mu mbuga nkoranyambaga bavuga amagambo menshi cyane cyane kuri Twitter uyu mukobwa yashyize hanze bavuga ko bimwe atayivuze mu kinyabupfura bavuga amagambo menshi giye kugarukaho dore ko ubu imbuga nkoranyambaga zahiye abantu benshi bari kwibaza bati Mutesi Juri imeze bite ni nyuma y'iminsi mike abanyarwanda benshi n'ubundi bamaze iminsi bamukritika bavuga ku magambo aheru se kuvuga avuga ko abagabo bakubita abagore babo basuzugura abagabo babo batabitaho abo bagabo abari abagabo mbwa ibi byo nabyo ni ibintu bye byakomeje kugenda bigarukwaho ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubuga rwa Twitter aho abantu benshi bakomeje kwibasira uyu mumisi umumisi w'umuhanga ndetse ukunze kuba mu judge muri Miss Rwanda zigenda ziba mbibuze ko na Miss Rwanda iheruka yatoye Miss Nshuti Divine Muheto yari umu judge mu ba judge bari bagize akanama nyemurambaka tugiye kugaruka rero ku bitekerezo bitandukanye byagiye bitangwa n'abanyarwanda batari bake kuri post yashyize hanze ari tweetinga asubiza General Muhoozi kayinerugaba ufite isabukuru ku itariki 24 mbibutse ko ibirori bizitabirwa na President wa Repubulika Paul Kagame bidahindutse na Uhuru Kenyatta President w'igihugu cya Kenya akazaba ari muri uyu muhango ibirori bizaba bidasanzwe bizaba birimo ibyamamare bitandukanye muri Uganda abasirikare ndetse n'abandi benshi no mu Rwanda akazagira n'undi muhanzi ugenda akaba ari Masamba reka twihute cyane kuri ibitekerezo bya Miss Mutesi Juri niba utarakanda subscribe yikande kugira ngo ugikomeze ubone amakuru menshi nkaya tugiye kugarukaho like nayo ugiye ikanda reka twihute cyane Miss Mutesi Juri wabaye Nyampinga w'u Rwanda 2016 yasubije umuhungu wa Perezida wa Uganda akaba n'umugaba w'ingabo z'iki gihugu zirwanira ku butaka Lieutenant General Muhoozi kayinerugaba katazabasha kwitabira ibirori byo kwizihiza isabukuru ye y'amavuko ni mu ijoro ryo kuri wa kabiri tariki ya 19 mata 2022 rishyira tariki 20 mata uyu mwaka Miss Mutesi Juri akaba yagiye kuri Twitter kuri konti ya Twitter yandika ahari ubutumwa bwa Lieutenant General ari tweetinga amubwira ko atazabasha kwitabira ibirori byo kwizihiza isabukuru y'amavuko y'imyaka 48 uyu mukobwa yabwiye Muhoozi ati ntabwo nzabasha kubona ukonza nzaza ikindi gihe aboneraho kwifuriza Muhoozi yise umuvandimwe we cyangwa brother isabukuru nziza y'amavuko mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere tariki ya 18 mata 2022 Lieutenant General Muhoozi nibwo yanditse kuri konti ya Twitter avuga ko mubo amaze kugezaho ubutumire bwo kwitabira iby'isabukuru ye harimo na Miss Juri Mutesi wifashishwa kenshi mu kanama nyemuramaka ka Miss Rwanda akaba ari na Vice Perezida wa Miss East Africa iherutse gusubukura ibikorwa byayo ikanegukanwa n'umunyarwanda kazi icyo gihe Muhoozi yanditse avuga ko Juri Mutesi wabaye Miss Rwanda inshuti y'igihe kirekire azaba ari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'amavuko yanjye ubwo nyine yivugaga Muhoozi arenzaho ko bizaba ari ibihe by'agahebuzo ku bazabyitabira bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga batunguye no kubona Miss Juri abwira Muhoozi ko atazabasha kwitabira ibirori by'isabukuru ye bamwe bamubwira ko yari gukoresha DM cyangwa direct messages aho kwandika buriya butumwa ku karubanda ukoresha izina rya Rudasumbwa kuri Twitter yavuze ko Miss Mutesi Juri nta kosa yakoze kuko kuba yatumiwe na Muhoozi bitari kwica gahunda ze yari afite ati Juri se akoze iki kirenze rata birasanzwe nago bigomba kwica gahunda zawe ngo nuko watumiwe n'abajenerali
Mwizerwa Hope yavuze ko ntawe ukwiye gutera amabuye misi jori kuko wasanga abaperezida batumiwe na Muhoozi bamwe muri bo batazabasha kwitabira ubutumire ati n'ubuswa. Ese ukeka ko abaperezida bose bazaba bariyo yatumiye Muhoozi? Ariko kubanza yakoresha DM byari kuba byiza. Olivier yabwiye Miss Mutesi Jori ko atari butinde ku mpamvu atitabiriye ubutumire bwa Muhoozi, ahubwo ari kwibaza ku mitekerereze ye idasanzwe. Yagize ati ntabwo ndi butinde cyane ku mpamvu itumye utazitabira ubutumire bw'umuhungu wa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cya Uganda, ahubwo reka ninde cyane kuri mind yawe idasanzwe, ubu ngufiteho amatsiko menshi. Fandiwe yabwiye Minisitiri Mutesi Jori ko asanzwe ari umufana we ariko ko hari ibyo akora bitarimo ikinyabupfura bishobora kuzatuma amuvaho. Yagize ati ndamukunda avuga Mutesi Jori ariko mbona rimwe akora ibitarimo discipline ikinyabupfura, kandi iyo discipline yatangiye kubura na respect mu bantu itangira gutakara. Ukoresha izina rya Inyange Yadi we yavuze ko bishoboka ko Miss Jori yagize izindi gahunda zahuriranye n'iya Muhoozi. Uwitwa ugizwe ngwiki yagize ati niba atarigeze avuga Muhoozi akoresha DM ngo babyemeranye mbere yuko abitwitinga kubera iki Jori we yajya DM David Byiringiro, yabwiye Miss Jori ati uko ni ko umuntu wazamutse mu bicu cyane atangira kumanuka atabizi. Iyo usanga generali mu gikari ukamubwira ko utazaboneka byari kuba umuco mwiza w'umunyarwandakazi abagabo baguhe amahoro burya si wowe ni minsi, yabwiraga Miss Jori. Ribera kurora yabwiye Miss Jori ko kuri iyi nshuro amwemeye ati kuri iyi nshuro ndakwemeye koko biragaragara ko utigeze aguteguza mbere yo kubishyira ku karubanda. Injiniya yabwiye Jori ko amubonyemo umukobwa ugira gahunda ati cyo mbona nuko Jori Mutesi agira timetable ya activities ze, si wa mukobwa ubonera igihe ushakiye. Kuki abandi bakobwa batakwigiraho ko mbona udasamara rwose urasobanutse cyane, abatemera suko batabona ukuri ahubwo baba baganira. Kwizihiza isabukuru ya Lieutenant General Muhoozi bizaba kwa 23 Mata 2022 ariko azuzuza imyaka 48 y'amavuko ku munsi ukurikiyeho, ni ukuvuga ku itariki ya 24 Mata 2022. Ibinyamakuru byo muri Uganda biravuga ko ibi birori byatumiwemo inshuti za Muhoozi, ibyamamare, abari mu nzego z'umutekano n'abandi. Mu batumiwe harimo n'umunyamideli Shanita na uyimbwa uzwi nka Bad Braka, umuhanzi Baby Cool Masamba Intore n'abandi. Kuwa 16 Mata 2022 Lieutenant General Muhoozi yatangaje ko yakiriye inka yagabiwe na Perezida Paul Kagame, anavuga ko ari n'ibyishimo byinshi byo gutangaza ko anko we avuga se wabo nyine Perezida Paul Kagame akaba n'umuhungu n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda azitabira iby'isabukuru ye. Ibiro byo kwizihisabukuru ya Lieutenant Muhoozi bizabera hitwa Cricket Oval Rugogo guhera saa sita z'amanywa. Ngira ngo nk'uko mubyiyumvira rero abanyarwanda benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo umusubirizo kuri tweet ya Mutesi Jori yatanze ahakanira Muhoozi Kaine Rugaba kuzitabira ibirori by'isabukuru ye, nyuma yuko Muhoozi yaramutumiye mu bantu benshi rwose yamaze kwemeza ko bazitabira ibirori by'isabukuru ye. Ibirori by'isabukuru kuruye bikaba ari ibirori bije mu gihe Lieutenant General Muhoozi Kaine Rugaba amaze iminsi agize uruhare rukomeye cyane mu kuzahura umubano hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Uganda wari umaze imyaka itari mike warazambye. Uba Abanyarwanda bakaba bagenda muri Uganda bidegembya ndetse n'Abagande bakaza mu Rwanda, imipaka yarafunguwe bigafatwa nk'igitego Lieutenant General Muhoozi Kaine Rugaba yatsinze, ndetse abanzi we bakaba bari kuvuga bati koko Muhoozi
yakoze igikorwa ubwo nabo bapanga imipango yabo. Muhoozi nawe rero ukana afite zikomeye cyane, abantu benshi bakomeje kuzibazaho dore ko ari gukoresha Twitter cyane, ndetse abantu benshi bakaba bakomeje kuvuga ko ari we perezida wa hazaza ha Uganda, bavuga ko 2026 agomba kuba perezida w'igihugu cya Uganda. Reka dutegereze turebe uko bizagenda muri Uganda. Tuzabagezaho nuko iyi sabukuru ya Lieutenant General Muhoozi Kaine Rugaba izagenda, n'andi makuru azaza mbere yaho ndetse na nyuma yaho zakomeza kugenda nyabagezaho. Nge na updating buri kanya ni Pilot Rwanda nk'ibisanzwe, aho mbagezeho updates zose zitandukanye. Like, subscribe na share, kandi ubundi dukomeza tubane 5 kuri 5 brace up.